A. Utari wanyishyura ayanjye. Aha. Nta kuntu nyangije nk'igikunda. Urenze ntacyo, tugeze hasi nanga ubundi nkurimo kubyina ukansa gutya. Abambuzi bakakwirengagiza amafaranga y'abantu. Aho nayibuka se nihe senkisa nkurimo nuko nta tanu n'itanu. Uvuyemo nawe yose wanyishyura ayanjye. Yo kunyagiza ngire no kukwishyura. Biraba hano urayanyishyura. Cyakoze ndaguha uduce duce duke wese siko wayampaye. Umeze ute se? Umeze ute se? Uko nawe ameze kose birakureba. Kuvuga uko? Nta mazi, uko mvuga byose ntabwo bikureba. Ngo hari akantu ashaka kukubwira. Ngambwira uvana ubwo bugambo aho. Buriya bugambo ni ubw'abagombozi kandi yenda umuntu w'umugabo. Ko mbona usa nkabo. Kuvuga nabi wariye. Gakobwa ibiheri wamiriwe. Ubu se mukuye mujyana? Njyewe mvanyemo satani. Nuko nari mvuze satani wumva niba bari. Cyangwa nawe uyizanye. Ubwo n'uburozi. None hano ukandanayihorera nayo. Urayibona se kuko nyaya nyaya. None se ubundi ahantu wanyirukanyije uko nyaguha yuzuye? Hasi ko wajyaga kuyanyaka ko naguhaga nawe umuntu yakwikiza ukamwiza. Si wajya ugenda guma senkani n'ijana. Nyije nose uba wayaga wayahinze. Nabaga nakugujije kandi nawe uje kunyishyuza. Ntabwo wanyishyuza nyishyura. Ndayaguha nyine kuko wayampaye. Uyamaye yose siko nyashaka. Nanjye se ko nawe ko wagenda guma ijana ijana. Ngaho arime rero. Ndariguha. Aza kunguruta ntabwo ndi ikinyogote. Ubwo ibyo mba nkubwira wapira wukuruye urawumva. Yesu umuzanye ute? Yesu ari muri ibi turi kuvuga. Ase bimeze bite? Wateze Uko bimeze kose ntabwo bikureba. Ase abakobwa b'iki gihe babaye bate? Ndagira ngo Ziba. nesa kubwira akantu kunguka kandi karimo amafaranga. Nganye navuga numva. Kavuye igihe tumva. Wakavuga idahiye ubundi urimo uravumvura uvumvura mu bibi. Muko cya wakikomeza ukagenda kabisa. Natagenda se ubundi uzi ko ndabura kugenda aho njya. Vuga ikikugenza bundi numva. Ubundi iki wumvira he? Se wumvira he ko amatwi wayapfukishije mu go? He? Bite bya ubundi? Aba bakubwiza ukuri agatukana. He? Ibirimo mwigira akaba aribyo kabisa. Ntabwo ari byo. Umuntu ashobora kukubwira aka business karimo amafaranga uhise uturomboka nka byeri. Ijana ntabwo ari amafaranga, ndayaguha. Yame. Si Nyine. ijana ryawe. Yame. Akira akira. Yame ntacyo ndafata. Maze amahoro aboneke. Ndambiwe kwirukanka inyuma n'igikoni. Kuko uzi ko uzi kirimo ideni. Nizere ko utari bwongere kunyiruka inyuma, ejo nzaguha senkani. Ubundi wanyegera urarinda umbwira ngo mbite wabitoye. Dore natora umutwe wawe uranyumvira. Umutwe wawe niyo natora ngiye mbaye mfite kime. Siba aho ngaho wanyegera ujya kunerura umutwe se wateruye urwo rwawe rungana nka bisi. Yesu Kristo w'i Nazareti yaba bawiye. Nakubwiye ngo Yesu ntabwo abirimo. Se muko uteye ute? Gakobwa ibiheri wanyegera araba ataraguha ntene ngo araguha inka agahabwa umunigo. Basha wa mungani data nta n'ihene yari yamenya wabimenye ute ubwo? Nakubwiye ngo nzibaho. Abakobwa barabakera ngenda. Kagenda uhenye. Ibigozi by'ibijumba kumbe ibijumba nibyo byiza. Barakagutabemo. Induma n'andi usigayemo. Nzaguha ejo kandi nabwo ni senkani. Ejo bibara. Ejo barabejo. Okay, nimba hanze ko nzaguha ejo gusa ahandi uzayakura reka nigendere. Aho twana se kwambura n'ubunyobwa butanariwe. No kugira ngire ameze nk'igipondo cy'amandazi nareka kuzigira. Rero wa mukobwa nagira ngo mbwire. Kabwirwa inkuru mbi wangegera ngo gisakuza uraza wikoreshwa ku bantu ngareka nkubwire uzajya kubwira bene wanyu. Umuko bakuroze gutukana ufite ibitutsi Ndabona nk'iby'abashumba. ari wowe warozwe. A. Njyewe mfite ibitutsi nk'iby'abashumba aho ugahambirwa. Menya wararagiyeho uduhene. Ahubwo ubanza ari wowe naragenda abona umeze nkazo ngegera gusa. Gusa ubona nsa n'ihene. Uriyo ahubwo ubanza ari wowe hene ya mbere mbonye. Hano ahubwo wahenewe, nkomeje kugumana nawe hano wanera n'umwaka, ureka nkureke. Kwa jina la Yesu mundebere uyu muntu. Run. Bite shaka? Njyewe ntabonetse kuko umugongo wanjye warakonyaguritse. Nakubajije ngo bite byawe shaka? Twubahane patoro, uri ku nkanda wajya ndi umuneke. Ntabwo tujye mu isoko ngo uri ku nkanda kabisa. Manura izo ntoki zanjye, ndumva zinakomera nyine. Ibyo nakoze ndabisabira imbabazi, ariko phone za Airtel ziranakomera. Zirakomera, zikomera nk'ubwo bwonko bwanjye ukubita ingumi. Nyine inkanda, ntabwo ndi umuneke. Twubahane, nimba phone yawe nayimenye, ndabizi ko nayimenye, ariko nyine wandekana akagenda nk'umuturanyi gusa wanjye ndagucika kabisa. Gacika amazuru. Ariko se wambabariye se nakagenda, dore ko n'ubundi phone yawe ikiri yose? Oya, uretse. Bashaka ujye ukina na bene wanyu sha.